I'm by the name of Rafiki Gatanazi. I'm the one to help you in this unit number 5 called Diversity of Specialized Tissue. Tugiye kwigana iyi unit yo kureba ama tissues aba mu mubiri. Tissues ni group y'ama cells abakora umurimo umwe ku mubiri w'umuntu cyangwa se ku kimera. Niyo cyo bita tissues. So, kadutangire Diversity of Specialized Tissue. Key competence: describe the different specialized plant and animal cells and adaptation of tissues. A learning object: by the end of this unity, I should be able to define the tissue as a group of cells with a similar structure working together for a function. Name the main types of animal and plant tissues. Define the organ as structure made up of groups of tissues with related function work together to perform bodily function. Explain how epithelial tissue are adapted to perform a diversity of functions in the body. NTC. So even if you try to understand the unity, if you show that you are is key competency as the learning objectives. So the study of tissues is known as histology. Kwiga tissues babyita term ya biological term yabyo ni histology. Histology no kwiga kuma tissues. So a tissue is a group of associated similarly structured cells that perform specialized function for the survival of the organism. So tissue no group nkuko twabivuze haruguru ni group y'ama cells aba ateye kimwe akora bimwe akora umumaro w'umwihariko kuri yo kukinyabuzima kugira ngo kibeho. So in histology, differentiation is the process by which structure become modified and specialized to perform specific function. So differentiation ni process cyangwa se no buryo cell runaka zihinduranya zikaba zavamo izindi cyangwa se zigabanyamo kabiri zikaba zavamo izindi zakora undi mumaro. Niyo term differentiation nkuko hano bari kubivuga. So differentiation is also known as specialization. Differentiation kimwe nuko wayita specialization have the same meaning. So in animals, the first type of cells in developing embryo is stem cells. So muri cells ikintu cyambere zimanza gukora cells mu bimera cyase muri animals no gukora stem. Turaza kubibona specialized plant tissues. None tugiye guhera kuri plant tissues cyangwa tissues zo mu bimera. Tissues twabivuze ruguru murabyibuka. So plant tissues. Plant tissue can be divided into two main groups. We have meristematic tissues, which have the apical, lateral, and the intercalary meristems, and permanent tissues, which have the ground tissues and the vascular tissues. So the first one, meristem tissue is a group of cells which retain the ability to divide by mitosis. So in meristem tissue nama cells menshi cyangwa is a group of cells zituma igiti kiba cyagira ubushobozi bwo kuba cyakigabanyamo gikoresheje process yitwa mitosis. Iyo meristem tissues ni ibituru kubona hano ngizi diagram zabyo. Iyi niyo structure yabyo nkuko muyibona. Ibi niyo structures are meristematic tissues. With continue types of meristematic tissues, we have apical meristems, we have lateral meristematic we have intercalary meristems. So the first one, they are located in the root and shoot apex. So the apical meristems, if you are ibiri kumeze ni hibiri cyangwa se kuri apex ikibari. Apex ni hara ku musozo wacyo. Ari byo bifasha kuba yagira they are responsible for primary growth. Yo ifasha ikimera kuba cya muri primary growth. Primary growth ni kuriya ikimera gikura kiri kujya hejuru. Ira niyo primary growth. So secondary growth ni nka kuriya ikimera kiba gikura kiri mu bugari noneho. Niyo secondary growth. So niyo iyo apical meristems ifasha
meristems ifasha muri primary growth. Mugihe lateral meristematics ifasha yo muri secondary growth. Kura muri diameter yacyo. So the third one is intercalary meristems. Intercalary meristems ni kuriya igiti gikora muri mu nodes. Internodes zikaba nini. Internodes ni nka kuriya mu ngingo dufashe mu rugero rw'igisheke kuko nani bwo rugero batanze kuriya igisheke kuriya ingingo ziba zireshye abari iki gice cya intercalary meristems nicyo kiba cyatumye ingingo iba nini cyangwa se ikaba ntoya yo ifasha kuriya gukora kw'igiti nyine stem yacyo. The function of meristematic tissues. The main function of meristematic tissue is to produce a new cell by mitosis. The cell organelles and differentiate to form the new cell for primary growth of shoot and roots. So the first cambium produces a new cell to increase the diameter of stems and the roots during secondary growth. Kuko twavuze vascular cambium ifasha kuriya igiti gikura muri diameters cyangwa se secondary growth yacyo. Ani koko cambium aricyo igikoba ibifasha kuba cyabika amazi ntabe evaporated vuba vuba turaza kuyibona cyangwa yagenda. Permanent tissue ni ya kabiri. Permanent tissue consists of two groups of tissue such as gland and vascular tissues. Igira gland tissue na vascular tissues. So gland tissue, fundamental tissue as present which function is storage metabolism. Gland tissue ibika metabolism. Metabolism ni all reaction take a place in something. Cyangwa se in plant or animals. Those reactions are called the metabolism. There are three types of gland tissues. We have parenchyma, scleroderma, and chorionchyma tissues. So parenchyma tissue is a soft plant tissue made up of a thin walled cell that form the greater part of leaves, stem pith, and root and fruit pump. They are main site for phylogenetic and biological processes in the plant, including photosynthesis, protein synthesis, and storage of starch and mineral ions. So parenchyma tissue ni igice ku giti ifasha kubika izi metabolism ka ibi bikorwa bihabira ni photosynthesis, protein synthesis, storage of starch and mineral ions. Mineral ions ni imyunyungugu, kubika isukari, protein synthesis ni ugukora ibintu bya proteine, na photosynthesis byose muzagenda bibona. So characteristic of these parenchyma tissues. Parenchyma tissue consists of large writhing cells with relatively thin wall containing cellulose, pectose, and amylose. So parenchyma tissue, if it is going to masere mazima, is a cell zima ziba zifite cell or igizwe na cellulose cyangwa na pectin. Parenchyma tissue consists of cells usually having large central vacuole. They are often partially separated from each other. Parenchyma tissues ziba zifite ama cells aba ari manini afite vacuole manini arizo zituma atandukana buri mwe ko bitandukanye n'indi. So indi characteristic wazisomera nta kibazo. So function of parenchyma tissues icyo zimaze during the diagram yazo. Iyi diagram irabigufasha ikabikwereka ukabyumva neza. In the leaves, the parenchyma tissue form the mesophyll and they are site for photosynthesis, gas exchange, and transpiration. Icyo parenchyma tissues ifasha ko mu bibabi ifasha ikimera kuba cyakora photosynthesis, gukora gas exchange, n'ihinduranya y'imyuka, carbon dioxide and oxygen. And transpiration, evaporation of gases or evaporation of oxygen from leaves, from water, from transpiration is a process where leaves lose their water through evaporation. Amazi akaba ava mu kimera bikozwe ari kugenda mu buryo bw'umwuka. Izi ni diagram zazo mwagenda muzibona ngiza amagward cells, stomata, izi ni spongy mesophyll, kino gice, iki gice cyo ni polysad mesophyll, aha niho carbon dioxide ibiri, aha niho oxygen, amazi niho asohoka ari gusohoka hanze y'iki gice. Mwagenda murabibona biri kumvikana kandi ni byiza. So adaptation of parenchyma for its function. Parenchyma tissue are made up of unspecialized tissue cells with variety of functions.
Parenchyma tissues ibigizwe n'ama cells abadafite iyo ntago abafite umwihariko w'umumaro wayo ahubwo bakora ama function atandukanye cyangwa se imimaro itandukanye. So parenchyma can become specialized to carry out specific function. Example, mesophyll has cell with many corpus. Yeah, ibi zibazakora imi function zitandukanye bitewe nuko mesophyll ibifite ama cells afite corpus nyinshi. Izo chloroplast nizo ziberamo photosynthesis. Wenda ugira byumvikanye neza. So twihuse, they have thin cell wall with which is permeable so that it permits passage of materials. So cell wall yabyo bigizwe na cellulose. Cellulose ni twabibonye ko ari compound ya sugar ibigize cell wall ya muri plants. So ibiri permeable ni ikintu cyo cyemera ko ibintu bimwe bitambuka, ibindi ntibitambuke. Nibyo bita permit passage of materials. The walls are transparent and permit entry of light in photosynthesis cells. So ama cells yo muri parenchyma tissues aba abiri transparent kugira ngo urumuri ruve ku zuba rube rwanyuramo process ya photosynthesis ikorwe neza. So twihuse kuya kabiri dufite parenchyma tissues. Their cells are located in the regular thickened cell wall that provides structural support or particular in growth, shoot and leaves. So abari zifasha ikimera guhagarara cyemye kandi ziba zifite ama cell wall agiye kuba magari. Thickened ni ukuba ari kigari atari gato cyane. Afasha kuba structural support ni ukuba igiti cyahagarara neza cyemye. So bifasha kuba ibibabi ndetse n'izi shoot n'utuntu duto cyane n'utubi duto cyane turi gukura kugira ngo abe yagira. They are thick cellular and composed of cellulose and pectin. So cellular yabyo ibigizwe na cellulose twayibonye ndetse na pectin. Iyi niyo structure yabyo, niyo structure biba bifite. So the third one is parenchyma tissues. Parenchyma is found in hard part of the plant body. They are very common in root and stem and leaves and petiole. Ni igice kiboneka ku kimera hagati. Mwibuke ko hano turi gukureba kuri plant tissues, turi gukureba tissues zo mu bimera, ntabwo ari izo ku bantu cyangwa se ku inyamaswa. Iki gice ni igice kiba kirimo rura ruti rw'ikimera, harimo imizi, harimo ibibabi, harimo na petiole. They may be present in a patch group of rare the cells parenchyma are dead. So ama cells yayo abari dead cells. So iyi niyo structure yayo wayireba ukabyumva fresh. So comparison between parenchyma and parenchyma tissues. Parenchyma made of living cells while parenchyma is made of dead cells. Parenchyma has tapering and don't overlap. Amantuza yayo ama kuri ku giti k'umusozo wacyo cyangwa se ku mpera y'igiti cyacyo kiba gifunze cyane. Mu gihe muri parenchyma kiba kidafunze cyane aba ari mu mwanya. So ensure mechanical support and flexibility. In parenchyma, ensure mechanical support only. Cellulose is not lignified, while cellulose is lignified in parenchyma. Hano lignified nka kuriya igiti kakura igikoba cy'igiti mu imbere aba arimo materials cyarabyimbye cyane ku buryo izo materials zipfumura igikoba zikajya zisohoka mu imbere kugira ngo zikajya hanze y'igiti ku buryo nawe wazireba. So muri parenchyma niko biba bimeze. Mu gihe muri parenchyma ho ntabwo kiba kibyimbye mu imbere mu gikoba harimo materials runaka. So indi ni vascular tissues. Vascular tissues is composed by xylem and phloem. Xylem help the plant to capture the water in the soil and move to upward in the trees. When the phloem is taking the product after photosynthesis process and destroy them in the part of the trees. Bikurura amazi ari mu butaka. Bikurura amazi ari mu butaka. Xylem ikurura amazi ari mu butaka akazamuka mu kimera kugira ngo ajye gukora photosynthesis. Mu gihe phloem kimazeyo ari ugukura ibiryo bimaze gukorwa na photosynthesis, mpandi kubyita ngo ni ibiryo ni uko ari byo bitunga ibimera. Yo izo product abari glucose yakozwe na photosynthesis igayifata
Free urea ikora ifata iyo glucose yakozwe ikayijyana mu bindi bice by'ikimera kugira ngo bigitunge. So xylem ibigizwe n'amacells apfuye cyangwa kuko abari mu mizi ntabwo abari dead cells niko bazita. Mu gihe free urea iyo ikoresha cells ziri living cells cyangwa se cells zikora neza ziba zakora division ya mitosis. So iyi niyo structure ya xylem murayibona ni gutya ibiteye. So free urea vessel involved in translocation, kuko twabivuze translocation ni ya process yo gukura product zikozwe cyangwa se sugar yakozwe na photosynthesis ijyana mu bindi bice by'ibimera mu bindi bipati yabyo. So iyi niyo structure yazo ya free urea. So difference between or comparison between xylem and free urea tissues, their diagram are different also. Transport, they transport water and minerals. Gikura mu butaka, xylem ikura mu butaka amazi n'imyunyu ngugu bijyana mu mababi y'ikimera. Mu gihe kuri free urea mu byo bitransportinga sugar and amino acids biba byakozwe na photosynthesis mu bibabi. So ibindi byo process ya xylem transpiration, mu gihe ya free urea ikoresha translocation. Ibindi namwe mwagenda mubisoma ntabwo bigoye. So tuvuye kuri animal cells, nako I mean tuvuye kuri plant cells tugiye kuri animal tissues. So animal tissues, there are four basic types of animal tissues such as epithelial tissues, muscle tissues, nervous tissues and connective tissues. So the first one, epithelial tissues, consists of closely packaged cells arranged in the single. Aha tugiye kuri tissues noneho ziba ku muntu, twavuye ku bimera noneho tugiye ko ziba ku muntu ubwe ziba zimuriho tissues zimeze zite. So tugira epithelial tissues ibigizwe n'ama ifite ibindi bice bigize simple carbon epithelium. Epithelial tissues ni ama tissues aba ari hano nk'inyuma ku ruhu rwacu rugizwe n'ama tissues ari epithelium. Tugiye kureba uko ateye. These are the tissue with cells that are cubical in shape. Cubioid cells are specialized for secretion and they make up the epithelium in kidney tubes and many glands, including salivary gland and thyroid gland. So is in gland zigizwe na epithelial tissues cyangwa se zigizwe na simple cubioid epithelium. Salivary gland and thyroid gland ziba izi gland ziba muri kidney. Kidney ni urugingo, ni impyiko. So ni kifasha iyi niyo structure yazo. Noneho niyo structure ya easy simple cubioid epithelium. So the second one is simple squamous epithelium. In this thin recurved function is an exchange of materials by diffusion. These type of epithelium lines blood vessel and their air sacs in flanks where diffusion nitrate in gas is critical. So iki ni igice aho gas exchange ibera, niho izi tissues ziba ziri, izi simple squamous epithelium ziba zifasha kugira umwuka winjira mu bihaha ubana usohoka, ndetse n'izi blood vessels ni utuntu duto amaraso anyuramo twa twita nk'amatiyo mu buzima busanzwe, ariko aba ari duto cyane. Twa simple carminal epithelium, these are carminal shape with free surface containing extension of microvilli. It lines the intestine. So is simple carminal epithelium nama abari maremare, izi tissue abari tureture tukunze kuba turi mu ma intestine ni mu mara abahaba magufi cyangwa maremare. Digestive tissues in the final stage of digestion and absorb nitrate to bloodstream, bifasha kuba byakurura ama nitrate biyashyira mu maraso kugira ngo ajye gukomagira umumaro, biganafasha muri go secreting a digestive juice. Iyo digestive juice ni ubwoko bw'amatembabuzi arikurwa mu gifu kugira ngo afashe mu igogora. So pseudo stratified ciliated carminal epithelium, it forms a mucous membrane that lies in nasal passage of many vertebrate. The beating cilia move to fill mucus in long surface. Iyi ifasha gukora biriya bintu birenduka biriya bintu birenduka umuntu ari gukorora kugira ngo ibikore mu mubiri bibe byavamo bijye uruhande.
this one is stratified squamous epithelium nayifasha mu bintu byo kugira ngo uruhu rugende neza ndetse na anis outskin lining in the esophagus anis and vagin nigitsina cyabagore cyase cyigitsina gore niho izi ziba ziri ku muntu transition epithelium. In these types of epithelium, the surface change their shape from round to squamous. Kino gice cyo ama tissues aba ava muri round nikakura kibara kage kuba kaviringo bigahinduka squamous. Squamous nikakura biba bisa nka square. Niko ibimeze dore iyi niyo diagram yabyo. Ututundi nayo mwagenda mudusoma ntago dukomeye turumvikana. So the main characteristic of epithelium tissues, polarity. All epithelium have the free surface and lower attached basal surface that differ in structure and function. For this reason, epithelium described as shown polarity. Kubera ko bisa nka gutyo ukuntu bigiye bikurikirana buri kamwe kari ku musozo wo kandi nibyo ziba ziri polarity mbese ntabwo ziba zigerekeranye ahubwo ziba ziringaniye neza. Supported by connective tissues. So all epithelium are supported by connective tissue, for instance, deep to the basal laminal reticula in extracellular material containing collagen, protein, fiber, which form the basement membrane. The basement membrane reinforces the epithelium and helps it resist stretching and tearing. Zivaziri connective tissues. Ziva supported by connective tissues kuriya nyine ama tissues aba yegeranye akaba yafata gukora stretch mbese nkizitandukane mu buryo bworoshye. Function of epithelium. Epithelium form protective layers zikora amareya arinda umuntu uruhu. The epithelium of the skin protects the body from mechanical damage kuba umuntu atakwangirika mu buryo bworoshye. The ciliated epithelium cell have cilia that proper markers and trapped particle of the throat. Kuri muna korora, aho kugira ngo bibe byamwangiriza cyaba byakwangiriza aho kira kintu cy'ikorwa kinyura utu dusiriya bari utuntu twa tuba duhari dutuma tuharinda nyine ku buryo bitakwangirika. Glandular tissue secrete digestive enzymes. So zina secreting ama digestive enzymes cyangwa imisemburo iba secreted igihe hari kubaho igogora cyangwa se digestion. Dukomeza mucous tissues. Mucous tissues consist of elongated cells held together by connective tissues. So is muscular tissues cyangwa se mass tissues ziba ziri kumwe ziri connected by connective tissues abara bikura babyegeranye nyine biri gukorana. Mass cells are highly specialized that are able to shorten on the half, even the third, their nesting length by process contraction. The contraction is caused by two types of fibrous protein, is myosin and actin. Muscular tissue ni zira tissue ziba ziri ahantu ko mu kaboko, mu kuguru, mu ntugu, ziba ziri gukoreshwa na protein ebyiri, imwe yitwa myosin indi yitwa actin. Izi myosin nka kuri umuntu uteruye ibyuma azamura akaba icyuma cy'atere cyasa artere ukabona hano muri pinya hari kubyimba yayimanura hahungira kagabanyuka abari actin abari nyama iri munsi mugemye zina rya nyama biri hejuru bikuzamuka. Muscle in the body provide the necessary force for the motion and convert chemical energy into mechanical energy. So iyi muscle ifasha guha umuntu yahindura energy ziri chemically cyangwa se ziba zakozwe n'umubiri ikazinduka mechanical energy cyangwa zino energy umuntu ziba zamufasha. So there are three types of muscle tissues. We have smooth muscle, skeletal or ciliated muscle, or cardiac muscle. Smooth muscle is also called unstriated or striped or involuntary vessel muscles. It is found in the wall of the hollow internal organs such as blood vessel, intestine, tract, urinary blood, and uterus. Smooth muscles have the following features. Smooth muscles ziboneka muri urinary blood ni hano mu mpyiko haba hari inkari, muri uterus ni ku inyababyeyi hano no kuri intestinal tract, blood vessels. It is
under control the automatic nervous system, they cannot be controlled constantly. Ntago wehoa we control cyangwa se ngo menye ngo bibaryari biri gukora. This is the example of them. Niyo diagram yazo. So cardiac tissue na ama tissues abari ku mutima. Iyo katwe ko yatindaho cyane wenda mwabyisomera kuri umutima utera amaraso ari kwinjira cyangwa se kanasohoka niyo cardiac tissues. Ni tissues ziba zibikoze. Uyu mutima ubyize neza waza kubyumva ukabibona. Skeletal muscle ni muscles none uzindi ziba ziri mu mubiri. Ngiyi diagram yabyo mu kuyibona. Characteristic of skeletal muscle, they are under control of voluntary nervous system. Ntabwo ni ibintu ziba umuntu atabiteganyaga nyine ni ibintu biba umubiri umuntu atazi ko bino ko. Tendons, bones, fascia, endomyosin, yeah, we can read yourself. General function of muscles. The main function of muscle, it is contributing motion via the body movements such as walking, breathing, speaking, as well as movements associated with digestion and from fluid take place. Function ya muscles muri rusange ifasha umuntu muri motion movement from one place to another cyase kugenda ujya ahantu uva mu gihande kuri umubiri buri kugenda nyine uri gukora ibikorwa runaka harimo uyu muntu ari gutembera ari guhumeka ari kuvuga nibyo izi muscles zigenda zibimufashamo zitari gukora ibi guhumeka kuvuga no kugenda ntago byakunze. So nerve tissues ni tissues no zibamo ni tissues zibamo bwonko cyase mu mutwe w'umuntu. Nerve tissues is composed principally of densely packaged cells called nerve cells or neurons. Abarama neurons menshi ni akora nerve tissues. So tugiye kubona uburyo bitwara amakuru ava mu gice kimwe ajya mu kindi. So iyi niyo neurons imwe berekanye diagram yayo. Wayisoma ukabyumva mu buryo bworoshye ntabwo ya ukabimenya ntabwo biroroshye. So typical neuron has three main: cell body, dendrin and axon. Nibwo buno buce bwa hano bari gusobanura hano. Connective tissue made up of many different types of cells that are involved in structure and support of the body. Bone, blood, fat, and cartilage. Cartilage ni tura tuntu w'amagufa, hamagufa abiri ahuriye nko mu mavi, mbese ni ingasire mu Kinyarwanda. Connective tissues rona ama tissue aba ahari abari mu magufa, muri body, cartilage, nizo ziba zirimo. Common function of connective tissue. Connective tissue protect and support the body from internal organ. Bifasha akamaro ka connective tissue ifasha kurinda ikana gira neza cyangwa se fata neza amarugane arimo imbere mu muntu. They also form surrounding sheath to separate the various organs. Zifasha no kuba amarugane ari mu bibiri ziratandukanye ne imwe ikaba urukwayo n'indi urukwayo. Cell of connective tissues. Ibi mu buryo bwo kwihuta bisoma master cell commonly found in beneath membrane neurons. Na amaseries location ya amaseries ahabari white blood cells amaseries cyase insoro z'umweru aho ziba ziri zinoson nizo zifasha umuntu kuba yarwanya indwara mu buryo bworoshye. Macrophage nazo biba bigize fiber connective tissues. Another type of connective tissue consists of fiber are different types of protein connective tissue fiber which are made of protein and are the three kind collagenous, elastic and reticular fibers. These are provide strength combined with flexibility. They are made up of collagen, probably the most abundant protein in the amino kingdom. Collagenous fiber ni itanga imbaraga umuntu abafite cyangwa strength combined with flexibility kuba umuntu nyine yahagara ntabe yagira ikindi kibazo. They are made of collagen bazigizwe n'izi collagen. Collagen ni ubwoko bwa proteine ibigize amafiber. Izi fiber ziba mu mubiri w'umuntu nizo zitanga ibintu by'imbaraga n'iyi biba mu animal kingdom ya mani n'ubwo ni mu nyamaswa. Elasticity fibers ni fibers noneho zo zifasha umuntu kuba yarambura akaboko cyangwa se uruhu rwawe umuntu akaba yakunosha rugakweduka ntuhite rucika ako kanya. Nicyo elastic fibers ivuze.
Reticular fibers, these are thin collagen fiber coated with glycoprotein. They are very short, thin fiber that branched form network and appear different microscopical from each other collagen fiber. Reticular fibers are not as strong as most collagen fiber, but network of reticular fiber fill space between tissue and the organs. Reticular fibers nama afasha ku abari duto cyane agizwe na glycoprotein abari duto tuba dukora network cyase guhura kwandi ma cells cyangwa se ma tissue abari muri collagens. Collagen ni nabwiye ko ari ubwoko bwa protein ziba zikomeye cyane ndetse ziba ziri hagati y'ama tissues ndetse na hagati y'ama organs. Those connective tissues, these also called oral connective tissues, and it is the most widespread connective tissue in all animals. Tissues, it binds epithelial tissues to underlying tissues and function as packaging material holding organism space. So ziba zigi ya ni nkuko twavuze hejuru nazo abari ntago zo ziba zikwedu ntari ama tissues aba akweduka ku buryo nyine yo ibyo tuvuze bibayeho byabaho. Is adipose tissues, fibrous connective tissues, abari harimo muri fibrous connective niho ligaments zibarizwa, ligament tendons twagiye tubibona, ligament nitratum ni ngasiri mu kinyarwanda mu buryo bworoshye, bone and cartilage tissues, ibi nagenda mubisoma ntago bikomeye. So bone tissues, characteristic of bone tissue is these former and dense material that has the following features. Ni amagufa nyine uburyo abateye, hard and compact, abakomeye kandi utapfa kuyashingamo ikintu ngo cyinjire. Has many collagen fibers, zigira ama collagen fiber. Collagen fiber nabwiye ko ari turatuntu tuba turi ku magufa dukweduka, abari inyama ziri inyuma y'igufa zituma nyine riba ritakwangirika. The following are the main functions of the bone tissues: structure, support of the body, protection of internal organs, heart and lungs, attachment muscle to effect movement, production of blood cells. So zikora ama blood cells, white or red blood cells, they are the structure support of the body. Uyu ni umumaro w'ama bones cyangwa se w'amagufa. Attachment of muscle, niho muscles ziba zifashe kugira ngo umuntu aba yakora movement. So blood tissue, blood is the flowing matter of particles suspended in fluid composing of cord, plasma, several kinds of the cells. So blood tissues cyangwa se amaraso abagizwe n'ibintu bikurikira, bigizwe na platelet, white blood cells, red blood cells, ibyo bintu biba mu maraso. Blood transport absorbs the substance such as glucose, amino acids, mineral ions and vitamin from the small intestine. So bitwara ama substance aba yafashwe cyangwa se ayakurikira: glucose ni isukari, amino acids ni protein, mineral ions ni imyunyu ngugu iba ikenewe n'umubiri, vitamins biba byavuye mu gogoro ryabereye mu rura ruto. So transport respiratory gases, amaraso atwara umwuka mwiza cyangwa se n'umwuka mubi. Blood transport excretory waste such as urea, weak acid, excretory organs to remove out of the body. Bina transportinga ibintu by'imyanda nk'inkari, uric acid, blood transport hormones, binatwara imisemburo cyangwa se hormones. Homostatic, ubu ni uburyo noneho bigenda kugira ama ions, ka sodium ions aba yava mu mubiri mu maraso y'umuntu ijye mu mubiri ukoreshwe mu buryo bw'umubiri, na pH bifite ukuntu ibiri hejuru. So protection, hano aya ni amoko ni leads such as neutrophils and macrophage pathogen example bacteria. Protection ya blood cells ikoresha lysocyte. Lysocyte ni ubwoko bwa white blood cell burwanya ama bacteria aba yinjiye mu mubiri w'umuntu. T
lymphocyte is try infected cells. Is the T lymphocyte is rwanya ama cells yagize ikibazo cyangwa se yangiritse. Level of organization cell tissue organ system. Noneho ibi byo wenda niyo tutabisoma ngo tubitinze cyane, urabona hano ku diagram dufite cells bari kwerekana cells nyinshi zikora tissues twavuze haruguru. Tissues nyinshi zahweri nyinshi zigakora organ. Organe nyinshi urugero rwa organe dufitemo igifu, umwijima, amara magufi ndetse n'amaremare. Ya, ibyo ni internal organs ziba ziri imbere mu muntu. Organe nyinshi zikora system. Yes, organ system muri kuyibona. Organ system nyinshi cyangwa se system nyinshi zikora organism. Organism ni nk'umuntu cyangwa se ihene cyangwa se ikiremwa. So nibyo uko twavuze haruguru, aya ni amagambo ari kugenda byerekana ukuntu bivuze byo niyo wabisoma kuko ukabyumva neza, ariko kuri ukuntu umuntu abivuze haruguru niko biri. Tissue is a group of cells with similar structure and function. Kuko twavuze haruguru dufite ama groups aneas, dufite epithelial, connective, muscle and nerve tissues. Organe twazivuze ni ziriya harimo nk'impyiko, umwijima, amara, igifu, amara magufi, n'amaremare, n'izindi. So organ system izo ni kirage na ari ama organe yose tuvuze ruguru aba ari kumwe niyo abiforming. Aforming system. System nyinshi zigaforminga your organism. Major organ system of the human body. Cardiovascular function and transporting nutrients, oxygen and other substances. Structure abarimo cardiovascular ni muri mu mutima, mu maraso ndetse no muri turiya tuntu dutwara amaraso, kuko amaraso ntabwo apfa kugenda mu mubiri gusa, ahubwo agendera mu tuntu watwita nk'amatiyo mbese hanze. So ibi iyi tebo wayisoma neza ukayumva, kuko n'ubundi ntabwo bikomeye. Skeletal, urinary, respiratory, productive, again, now we saw more of. So advantage and disadvantage of being unicellular or multicellular. Ikiza n'ibibi byo kuba unicellular cyangwa se inyamaswa ifite cell imwe cyangwa se inyamaswa ifite ama cells menshi. Advantage of unicellular. Unicellular organisms need few nutrients and can survive in favorable conditions. So unicellular isho ikenera ibiri ibitunga bike cyane, kandi ishobora kuba muri conditions itari nziza, yabaho nka bacteria niyo urugero rwazo. Some of organisms can generate energy through photosynthesis. Zishobora gutanga imbaraga runaka mu buryo bwa photosynthesis. So the advantage of being unicellular, unicellular organ have the only one cell tissue function, the entire being is advantage. So advantage multicellular stage of organism. Ikiza cyo kuba ama multicellular cell organism have many more necessity and can only survive in certain condition. Zo ziba muri condition runaka cyangwa se ahantu runaka niho ziba. Multicellular organs such as animals, they are enabled to make their own food so they can survive by eating living things such as vegetables. Multicellular abantu babarizwa zo zishobora gukora ibiryo, zishobora kurya ibiryo zivanye ku bindi bintu kugira ngo zibeho, nk'imboga, imbuto ndetse n'inyama. They can also eat things that are produced by other living things such as eggs, milk and honey. Zishobora gukora ibindi biryo byakozwe n'izindi nyamaswa nk'amagi, amata ndetse n'ubuki. So mwakoze kudukurikira. Thank you very much for watching this video. This is the end of Unity. Hope to see you in the other Unity called test. This Unity you have seen there. This Unity number 6 called testing for biological molecules. Mwakoze kudukurikira, turabashimye kandi support yanyu ni ingenzi kuri twe. Twishimiye kuzabona mwiri Unity ya gatandatu bise Unity testing for biological molecules. Thank you very much. See you in the next Unity.